Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese bo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari ivumbi tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje muri abigiciro kandi nkukwiye kubahwa kuko mutajya musiba kuba muri kumwe natwe muri aya makuru tubagezaho gatanu kuri gatanu mwiba waramaze kwiyandikisha ubwo ndi kuvuga ko ugomba kuba warakanze subscribe kuba ushobora kumva amakuru yacu uruwe igitangaza ukwiye no gushimirwa ariko nawe utaraba kwiyandikisha wabikora vuba vuba noneho tukabasha kujyana neza muri aya makuru atari ivumbi tukugezaho reka twihute cyane tubabwira ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru noneho ubundi twikomereze ikirere cya Taiwan kibaye ikindege gusa zijagata jagatamo ndetse noneho nabo bahita bazamurira mizabo zihita ziba kaduruvayo ni nk'ibyo ngibyo ngiye kuba ngaruka nkubwire noneho uku noneho ngiye kuba nsubiraho nkubwire noneho ubu katari ibintu bisanzwe aho indege noneho zijagase mu kirere cya Taiwan birenze uko byajyaga bikorwa ikaze rero kuri wowe tugiye kubana nawe muri aya makuru ku banyarwanda bari mu gihugu mu Rwanda tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atari ivumbi ushobora kuherereye Nyagatare cyangwa ibyumba ushobora no kuburi ahantu hitwa Rwempasha radio yawe iyo ushobora kuba telefone yawe ifite mu gutwaho ngaho ukomeza wumva amakuru ndetse n'abari Matimba Kagitumba mwese tubahaye ikaze tutibagiwe n'abari za Gatuna na za byumba hose abanyarwanda barahari kandi bamaze kugera ku iterambere baba bafite amatachi bagenda bumva ibiri gukorwa ku isi ibyo niko bikwiye ndetse nawe rwose ukwiye kuba waba uri tayari kuba nawe twagendana niba uri mu burengerazuba bw'u Rwanda aho ni Rubavu ndetse na za Rusizi nawe udukurikirana tuguhaye kaze reka mikaze kuba ari mu Burundi no muri Congo ubundi duhite dukora ikintu kimwe gusa duhite tuzamuka nkugeze waya makuru ya zino ndege zijagata mu kirere cya Taiwan niba uri muri Congo ukaba ariho udukurikirana gatanu kuri gatanu tuguhaye ikaze uri Masisi cyangwa Murenge ngwino nawe tugubane nawe muri aya makuru none ubundi tuhashumike tujyane nta musosi nta n'ikibazo na kimwe gihari niba uri mu Burundi mu bataramu bacu nawe rwose tuguhaye ikaze ngwino tubane muri aya makuru atari ivumbi hanyuma turushaho kumenya uko isi ihagaze ngaho bikore vuba vuba noneho ubundi ntagusiga ukaza kunsubiza inyuma Ubushinwa bugize gutya babuzamuye indege zikabakaba umunani z'ubwoko bwa Shinyanga Fighter Jet 16 bazohereza mu kirere cya Taiwan. Taiwan yariri kuri Air Defense System irimo irareba ibiri gukorwa mbega iri kubona indege noneho zirenze umupaka zikaba noneho zitatinya no kuba zakwinjira mu kirere cya Taiwan. Nabo ntabwo bagiye kurya indimi nk'abana icyo bakoze n'iki bagerageje gutanga sinyare kuri zino ndege bababwira ati nimutuvire mu kirere rwose mugende mujye kutambagiza indege zanyu hirya sinyare bazitanze mu buryo bugaragara ariko kandi izi ndege ntabwo zigeze zibasha guha agaciro cyangwa bari bazitwaye guha agaciro ibyo Taiwan si ibyo gusa bamaze kohereza izo ngizo mu kirere cya Taiwan bahise bohereza n'izindi zavuba vuba cyane iyi ni Shinyanga M izingi zibohereje eshanu none izi Shinyanga M nazo zihita ziza mu kirere cya Taiwan nanone abatayiwana kubera kwiri kwikundira amahoro no gushaka gutwara ibintu buke buke baburongera babwira abashinwa barababwira bati nyamara mwarengereye murimo murasayinda mu kirere cyacu uko mubishaka mwakabaye mugerageza mukava mu kirere cyacu aba bavuniye ibiti mu matwi cyangwa nk'abafite ipamba mu matwi badashaka no kumva ibyo mu Taiwan ababwira nibwo noneho bakomeje kubibabwira bahasinyare bo bica amatwi ntibashaka kumva rwose umwana wa Taiwan batise nk'abari yabari yabari kutubwira iki niki badufite uburenganzira babyicira barabanga kugira ikintu babihama agaciro habe na gatoya nibwo rero umu Taiwan yafashe nawe indege ze zikabakaba 20
izi ni combat control aircraft nabo barazimanika veni noneho rero zizamutse mu kirere urumva ikirere cyahise kiba isopo na gatogo zitangira noneho indege zose zaba izabashinwa zaba iza Taiwan zitangira kujagata ikirere mbega ureba nkaho burumwe yaba yazamutse kugira ngo atange message noneho bari hejuru mu kirere babashe kumvikana abari muri combat control aircraft z'aba Taiwan bakoraga ibishoboka byose kugira ngo babashe kuvugisha aba bari mu kirere bari muri zino za Shinyanga M ndetse na za Shinyanga fighter jet ariko nyine ikintu kitwa umushinwa ntabwo byigeze bimukanga na gatoya yakomeje gufunga rwose ikintu kitwa isambusa akomeza gukora ibyo yarari gukora bwa bari ubutasi yararimo cyangwa ukuneka nta wamenya gusa icyo nzi cyo nuko nzi ko byaciye yavuniye ibiti mu matwi agakomeza gakora ibyo agomba gukora nyuma gato umutaiwana ari yamanitse indege 20 yagiye kubonabona izindi ndege z'abashinwa nazo ziraje zini Shinyanga je 57 nazo babarazohereje 5 none ikirere kibakaduruvaya agatogo neza nkuko twari turi kubireba mu ka video twarebaga tukabona binateye rwaserera wanareba rwose ukajya kubona ukabona ikirere rwose kirimo kiragendamo ikintu kitwa indege ukibaza uti ariko iyi ni ibiki hano hejuru uko mbona byabaye ibinyugunyugu biri mu kirere byagenze gute indege nyinshi zari z'abashinwa ariko nanone umutaiwana nawe yakubisemo venti bakomeza basa n'abari kuganirira hejuru yo mu birere ari kumushinwa atari gushaka kuva kwizima ngo avane ikintu kitwa indege mu kirere cya Taiwan ntabwo ari ibyo gusa ubwo umutaiwana yazamuraga izi ndege 20 yahise adumira cyangwa se nko kuba yabwira abandi bantu ndetse abandi basirikare ba marine babo nabo bahita batangira kwigiza amato yabo yakarundura hafi cyane bishatse kuvuga yuko bari bamaze kubona yuko byanze bikunze ubushinwa bushobora kuba bugiye kubagabaho igitero karundura kandi nabo bagomba kuba bari standby ariko ni kenshi cyane abataiwana bagiye bavuga ko bamaze kwitegura ubushinwa bimwe bihagije ndetse bakanavuga bati uko byagenda kose aho bazatugabiraho igitero narwo tuzaba turi ready yo guhita duhangana nabo kuko buri kintu cyose ubuturagifite ndetse bakajya bavuga ko bafite na air defense system zifite ubushobozi bwo kuba byareba umwanzi ataraba kuhagera ari nayo mpamvu bahise babona ko indege z'abashinwa zizamutse mu kirere nabo bakakomeza kubavugisha batarazamura izabo ari ku mushinwa avunira ibiti mu matwi hadashaka kugira ngo yumve aba bana ba Taiwan rero kugeza ubu umwuka uraho hagati muri Asia muri ibyo birwa nta wundi ayo niyo makuru ahari acicikana cyane aho bakomeje kwerekana amashusho yerekana indege ziri mu kirere cya Taiwan hejuru ndetse ari indege nyinshi wagira ngo n'udusigasiga turimo dutambagira mu kirere ariko Taiwan kubera kwikundira amahoro no kutihutira guhita ikora ikintu kimwe kuba yarasize indege yabihoreye ahubwo nayo izamura izabo noneho ubundi batangira kuganirira mu kirere umwe acaho n'undi acaho ati wa muginga we ubundi uri gukora iki watashye undi akamubwira nawe uri umushenzi ubundi iki gihugu si icyacu bari gukomeza batonganira iyo mu ndege buriya nabi iyo baringaniye bashobora kuganira abari hasi ku butaka tudashobora kumva ibyo bari barimo kuvuga ariko ikihari ni uko kugeza ubu ari amakuru y'uko ubushinwa rwose ubungubu butareba nk'ikintu gikomeye cyane kuba bushobora kwambutsa indege zabo zikajya mu kirere cya Taiwan rero ndumva ari ayo ngayo nari nkuzaniye reka ngaruke mu kanya.